Ah, ah, ayo, ah, ah. We, Yesu we. We, Yesu we, ibi ni iki we? Ibi ni iki mwakabyara we? Gende gende, kamerama, ibi ni ibiki? Uru runtu rwose rumuvuyemo urufi we. Mama we, umva se kamerama, reka nigende. Yesu we. Bana nanjye umunsi ku munsi wo subscribe, nagushima cyane. Aho utarekora iri mwanya kugira ngo ubikore, ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye nkuko bisanzwe. Ni Sawa Show, bucece mu gace nema nkokorana ikiraso nkuko bisanzwe, amakuru, ubuhamya tugomba kugenda tubasangiza umunsi ku munsi. Ubu ngubu nkaba nasuye umubyeyi muri kureba aha ngaha, tugiye kuba tuganira kuri byinshi bigiye bitandukanye, ku bibazo yahuye nabyo bitangaje, ari butubwire aho dusangiza cyangwa ukuntu bimeze. Ni inkuru y'agahinda, ariko nyine zose tugomba kugenda tuzibagezaho. Mwiriwe neza, reka nce bugufi kugira ngo turiganire. Amakuru? Amakuru ni mabi. Biragaragara koko ni mabi, nubwo menya nkubaje ngo amakuru nyine, ubwo nanjye mba nigize nkana. Ariko mumeze mute se mu buzima busanzwe? Sha, ntabwo meze neza. Uko ubibona ndarembye. Abantu badukurikiye nyine murihangana, sound iri hasi, ariko turagerageza tumwegereze mikoro kugira ngo mwumve ijwi. Amazina yawe ni nde? Yitwa Ngabire. Ngabire. Ngabi, njyewe nari ndi inaha ngaha muri kano gace cyangwa muri iyi karitsiye, numva ko hari abantu basangije story yawe, bambwira ko umaze amezi 22 ngo utwite. Ibyo ni byo koko? Yego, ndatwite, maze amezi 24. Mu by'ukuri ndi kubona ntabwo ndi kubyara. Abagome barampemukiye. Ayo mezi 24, ubundi batubwira ko ari 22, ariko wowe niwo uzi ukuri kwawe ko ari amezi 24. Kuba umaze amezi 24 ni imyaka 2 dushyize mu mibare umaze. Ibyo bintu ni nk'ikintu cy'igitangaza, umeze gutya? Yego, meze gutya. Bimaranye igihe. Wagiye kwa muganga se? Yego, nagiye kwa muganga, byaranze, byaranze pe. Yewe. Ni ahantu ntageze. Ibi ngibi ubona bituruka kuki kugira ngo ube umaze iyo myaka 2, kandi tuzi ko abantu bamara amezi 9, ababyeyi bamara amezi 9 kugira ngo babe bibarutse cyangwa babyaye? Sha nyine, ahantu bino bintu byaba byaraturutse ni abantu bangiriye ishyari. Umuryango nashatsemo ntabwo wigeze unyishimira na gato. Ukeka ko iryo shyari ryaba ryaraturutse kuki? Kuko nyine bangiriye ishyari ngo naje nje kumurya imitungo ye. Baguhemukira gutya, waba warabibwiwe n'iki kuko wavuga ati yenda ni abantu bangiriye ishyari, wibwiwe n'iki? Oya, ni mu muryango w'iwabo w'umugabo aho nashatse. Yego, bangiriye ishyari cyane. Ni mabukwe wankoze bino. Wowe ubwawe iyo wicaye hano ugatekereza gutya, ukabona ugeze inda ingana gutya amezi yose, uba wumva iherezo rizaba nk'irihe mu buzima bwawe wowe ubwawe? Oya, nanjye narahagurutse, nagiye gushakisha umuntu wamvura. Ariko hari umuganga nyine twavuganye, ubu ni we wari uri kumpa umuti. Uwo muganga niwe umaze iminsi aguha umuti akwitaho? Yego. Uwo muganga se ni bwoko ki yenda umaze iminsi akwitaho gutyo, ku buryo wagira icyizere cy'uko bizakunda? Uwo muganga natangiye kubona impinduka aho tumenyaniye. Aha. Wenda uwo muganga ni bwoko ki? Dufite abaganga benshi bagiye batandukanye cyangwa amavuriro menshi agiye atandukanye. Wavuze ko wabanje kujya mu bandi baganga benshi, wowe waje kumbwirwa n'iki? Uwo ni umuntu wampaye nimero ziwe, ni umuganga gakondo. Ni umuganga gakondo. Yego. Dore n'umuti yampaye niwe ndi kunywa. Ego kuma. Uyu muti niwo uri kumfasha, niwo. Ubukonde busase nk'ikigina. Yego. Umva se hari ikintu kumarira? Yego pe, hari impinduka ziri kuza. Ubu umugabo wawe bihagaze bite magingo aya ngaya, ko uba umaze icyo gihe kingana gutyo utarabyara? Umugabo wawe bivuga iki? Umugabo wanjye nawe byaramuyobeye, ariko nyine nawe ari gukoresha uko ashoboye kugira ngo uwo muganga anyiteho vuba, ndebe ko nabyara. Hari ikintu kikubangamira muri ku gutwita kwawe muri icyo kingana gutya? Ni iki uvuga ati: "Iki kirampangayikishije cyane"? Wenda uribwa hehe? Ugomba Ikintu kimbangamira cyane cyane, hari igihe ikintu kije kikamfata hano mu mugongo. Ubu ngubu cyarandembeje. Pole rwose. Uwo muganga wawe ubu magingo aya ngaya, ukurikije aho bivuye, aho umaze kuva mu kuvurwa kwawe cyangwa mu buribwe ugenda uhura nabwo, cyangwa aho ugeze ubu ngubu, ubona ko hari itandukaniro ry'abandi mwahuye? Sha, itandukaniro rirahari. Ubu nabanjije kujya njya mu masengesho bakansengera, ndebe wenda ko bizakira, zagera aho ngaho nkabyara, ariko no mu masengesho nta kintu byigeze bitanga. Ubu natinyaga kujya mu bavuzi ba gakondo ngo ni abapfumu, ariko pe baravura, ndi kubona hari impinduka, yego. Nta gihe se yaba yaraguhaye ku buryo wavuga ati: "Yampaye iki gihe, iki gihe nibwo nzabona ikimenyetso cy'uko ndi gukira, cyangwa cy'uko wenda uyu mwana cyangwa iyi nda ntwite icyizere ufite ko uzakira ni iki?" Uwo muganga ariho kwitaho. Yesu we, Mana nyagasani! Hwi. Iyi numa ziturutse he we? Nanjye iby'iyi numa ntabwo mbizi, ntabwo mbizi. Kibaba we, none se ahubwo ku isi zikagwa ku nda yawe? Yesu we, ibi se bikoretse iki? Binyeretse iki? Binyeretse ko hari icyizere cyaba kiri bushoboke, ibitangaza biri bube. Ubundi busobanuro bw'inuma, inuma bisobanura amahoro. Njyewe niko mbizi, ariko sinzi nimba nawe twemeranywaho kimwe. Bisobanura amahoro. Icyo bisobanura. Icyo bisobanura, yego, ntabwo nari mbizi, ariko nyine ubwo ndabimenye. Niko ibi bintu bidasanzwe by'inuma nkuriya hano none mwakabyara mwe, ibi ni iki? Muganga yambwiye yuko ninjya gukira nzabona ikimenyetso. Bikaba bifitanye isano n'iyi numa se? Asanga wenda bifitanye isano, reka muhamagare numve. Ntiyumvire amashira y'ikinyoma, nawe menye ibyo ari byo da. Ko nzi basabasaba, noneho mwakabyara mwende byo muri hano nabyo ni karabutaka, ni kabutindi rwose. Hmm? Mwakabyara muvugishe numve, shyiraho parire numve. Ntabwo gucamo se? Ndi kumva itari gucamo, wasanga ari ama network. Baba bari kugira abandi bantu. Baba bari kuvura, nabo bafite akazi kenshi, nabonye bafite indembe. Gira umuhamagara. Gira parire twumve. Parire. Baheze yabo ni hatari. Ako se ko famille yawe ubu ntibaguye mu gahinda? Ese niwe mwana wa mbere wari ugiye kubyara? Yego. Izindi zavagamo? Izindi zavagamo. Pole sana. Natwita bigahita ivamo, bageze nk'amezi 3. Byanze gucamo nanone. Nimero y'abapfumu rwose atacamo. Baba babuze hino. Okay. Muraho neza? Muraho muga. Ni amakuru yanyu? Amakuru ni meza. Umeze ute mukobwa wanjye? Wa muti naguhaye ngo ukoreshe kuwukoresha? Umuti ndimo ndawukoresha neza. Ahubwo ko mbonye ibintu by'inuma bintambuka ku ruhande, se cyaba ari ikimenyetso? Icyo ni ikimenyetso, ni umuti mwebwe ngo bazane baze barebe n'uko umeze. Noneho nshaka kugira ngo mbikwereke kano kanya, ubashe kubona bya bintu nakubwiye. Yego. Rero ibyo bintu bakuzingiyemo, ibyo bintu bakumanikiyemo. Urukumva? Yego. Mufite ibase aho ngaho hafi nkwereke? Ibase? Eh. Nshakire ibase y'amazi aho ngaho nkwereke. Icyo kintu bagutereje nkwereke. Urahita umvura noneho? Ngiye kukuvura ubashe kubibona. Urabasha kuyihereza undi amabase ari hariya? Urabasha kuyihereza? Oya, kanuma umuntu ayinzanire, ntabwo nabishobora kuyihereza. Mubaze kukubye nta kibazo. Mubaze ati nkubye nta kibazo. Nkupye nta kibazo se, nkabanza nkareba iyo base? Oya, ntuve ku murongo. Simve ku murongo. Reka nze nyikuzane, kandi nyikuzanire ngo mubanze nyikuzanire. Yakubwiye ngo urimo amazi, nanjye reka mfashe aba bantu ko akazi kacu kandi tugomba gukora nta kundi. Ntamenya ngana atese mwakabyara. Aho. Aye. Kiriya cyo kuvoma. Wicaye gutyo? Dore basi ngiyi. Nicaye. Nshaka kugira ngo umare ibyo bintu bakumanikiye. Kuba yizanye. Ibase abonetse. Yabonetse? Eh. Urabona imbaraga mwakabyara. Vuga ati: "Babyeyi, nimunyereke igitangaza." Bivuge. Ukandagiyemo cyangwa uri hagati y'amaguru? Nyikandagiyemo. Yego. Hai, nka data. Vuga ngo: "Babyeyi, munyereke igitangaza." Gira Imana gusa. Ababyeyi, munyereke igitangaza. Munyereke ibyo banzingiyemo. Munyereke ibyo banzingiyemo. Yesu we. Imyenda itajyamo. Noneho tegereza iminota 3 urebe ukibona icyo bagukoreye. Reka mpite nohereza bakuru bahita babikwereka kano kanya. Yego. Kupa telefone yawe. Sawa. Ntukibona umpamagare. Mwa bantu mwe, nirinze kuba navugana na muganga jyewe, mutajya mu birimo da shwishwishije. Ndeba ibyo ari byo biri uraguma mu mazi iminota 3. Kameramani, ntukureho kamera pe, ntukuremo kamera. Eh? Ndahita nkibona icyo banzi. Abaranira igikayitisi. Shanarana n'igikayi. Ubona ujya uvana. Oya, nta kabaraga nkibona. Pole kabisa. Uriya musaza wawe niwe ukwitaho? Yego, niwe unyitaho. Ko mbonye se tugeze aha ngaha agahita agenda? Atinya abanyamakuru. Ndi umunyamakuru wa kangahe ugeze aha ngaha uje kukureba se, kugusura? Ubaye nk'umunyamakuru nk'uwa gatatu. Okay. Ah, ah, ayo, ah, ah. Yesu we, Yesu we, ibi ni iki we? Ibi ni iki mwakabyara we? Ngende gende, kamerama, ibi ni ibiki? Uru runtu rwose rumuvuyemo urufi we, mama ye we. Umva se kamerama, reka nigende. Yesu we.